Ndambiwe gukomeza kwijijisha kubera ko muri kunjagarariza ubwonko. Mu mutwe wanjye hari kuberamo igiterane cya comment zanyu, ni nayo mpamvu nje imbere yanyu ngo mbabaze. Ikibazo cya mbere ndi kubabaza: ese comment mwandika muba muri kuvugisha ukuri koko, cyangwa ni ukwiyandikira gutya bisanzwe muba muri kujokinga? Ikibazo cya kabiri: none se niba muba muri kuvugisha ukuri, nibyo koko njye na Cedric mubona tuberanye? Ibi bintu ndi kubibabaza ndi sérieux, munsubize muri comment muri sérieux. Hari video yanjye na Cedric mperutse gupostinga, hazamo comment zandwaje umutwe, ziri kurara ntasinziriye. Ndi kwibaza: ese nibyo koko njye na Cedric turaberanye nk'uko abantu babibona? Gusa hari amakuru mutamenye, hari ibyo mutazi. Hari YouTube channel nshyashya yitwa Novex Films iri gucaho filime zacu, njyewe na Cedric n'abandi. Ku bantu by'umwihariko mwakunze filime yanjye na Cedric duhuriyemo, Novex Films, ndaza gushyiraho ifoto yayo hano, mugende muyisearchinge. Hamaze kujyaho filime ebyiri zacu zirangira nziza cyane. Ku bantu batarazireba, mwaratanzwe. Niyo mpamvu mbazaniye aya makuru ndi kubarangira kugira ngo namwe mukomeze muryoherwe. Hanyuma vuba cyane na série iri buze nziza cyane. Ku bantu mwakunze Umukire w'Umumiliyoneri, muri hehe? N'indi iraje vuba cyane. Mugende mukore subscribe, mube mureba izo filime zirangira, n'indi vuba iraje. Murakoze cyane muri Novex Films, turabakunda cyane.